urakaza neza hani kuzimu. Mbere ya byose urashinjwa byinshi wakoze bitandukanye n'iby'abandi bari guhanirwa. Wowe wageze ku isi aho kugira ngo ukora akazi twagutumye ko kugumura abasaza bagenzi bawe, utangira kwiyita pasteri, utangira kuyobora abatuye isi. Ndetse si ibyo gusa, watangiye no kujya mu busambanyi. Indi udasambana ho ceceka wagisaza ntukamvugiremo udasambana. Ariko iki cyarasaze ndavuze ngo ceceka ntukavugire mu muyobozi wawe ari kuvuga. Ninde gahungu kadasambana muri iki gihe? Yumvira kandi ngo nasambanyaga n'abagore batwite. Atwite adatwite namusha. Ceceka wagisaza wakitagira ubwanwa byibuze usambana gacyuga kora akazi twagutumye. Wasambana bucyo karekeraho. Si ibyo gusa ngo wari warabaye n'umusinzi usigaye ukunda inzoga. Nakayoga nuko sha. Uzi ko cya gisaza cyari cyariyemeje kuba igisinzi. None abo wasambanyaga wabashukishaga iki? Ishuri ntihigisha kuba ku rugo. None abo wasambanyije wabasize amahoro? Byarapfuye, byararemaye, byararangiye. None ko wakoze ibitandukanye n'ibyo twagutumye, ubwo ibyo byaha byose wakoreye mu isi ubona hari idini ryakwemera? Mbwira idini ifite abantu batagikora ibyaha gikeye. Yampaye inka rwese abahize. Heza ko nubwo usigaye ari umunyabyaha kurusha twe bagutumye. Iyi mbwira iyo dini yijyemo. Hani kuzimu niho iwanyu niho ubarizwa? None igihe ndaha ngomba kugera aho mbarizwa. Ugeze ku isi wagendanaga n'agatsiko k'abantu bameze gute? Ibisore bisambana bisi. Bimwe inzoka biryana. Heza inka rwese abahize. Heza ko numva bitoroshye muzehe. Birakomeye. Wari upfuye muze, uzi ko abantu bisi bari kuguhitana. Si byose nkubwira. Ariko tubwize ukuri. Ngo iyo wabaga wasinze ntiwamenyaga naho utaha wagenda kugwa muri rigore. Ariko ntibyari bikabije. So gusinda gusa ngo wasenyaga n'ingo z'abandi. Byarasenyukaga na kera. Tibakubeshye ngo nta gihe zitasenyuka. Tuvuga ibintu dusubira ibindi. Ko watumwe ku isi kugumura abasaza bagenzi bawe no kuyobya abatuye isi, ni iki cyaguteye kugerayo ugatangira ubusambanyi? Ni igihe cyageze cyabyo. Cyaka ubwo ni uburaya. Ubwaso. Uvuze ngo iki? Yaso na nyoko bakiri abasore. SMTC, urabizi neza ko imyaka wahawe kumara ku isi yari yararangiye? Ngo yararangiye, irangiye ukaba ukiriho. Ndakumva neza muzehe, umenye neza ko njye ntari umuntu nkawe. Ubujiji burakanya kuganira namwe ni ugutigisha. Uravuze ngo ndinjije. Ubwo twisinjije rero n'amahirwe kabiri wari ugiye guhabwa arahagaritswe. Ubu ugiye kujya gukubitwa inyundo. Kada murapfuye. Mpyisi, ubundi nabwirwa n'iki kutajana ikuzimu kutwiba ukisubirira ku isi? Oya, ubwirwa n'iki? Vuga uti simbikora. Ujya mu by'abandi. Reka tuvuge ibyawe kuko ngenda umuyobozi wawe. Uje mu byanjye utese. Reka nta n'ibikorwa. Ibikorwa se ni kwa gutekereza kwawe. Ariko mpyisi, icyo ni kimbo ni nyuma yawe kimeze nk'icupa. Uhabona ibiki ushaka? Wazanye amayoga hano ikuzimu nka cya gihushi ngo ni melodi. Ngaho mbwira ibyo ubona. Oya mbwira icyo ni. Ngaho mbwira ibyo ubona. Mbwira icyo ni igice wazanye. Oya mbwira ibyo ubona i Kigali byiza. Ngaho uca bugufi twumvikane mpyisi. Ubundi umuyobozi wawe Rusoferi uramukunda? Ndagukunda kugira ngo ngira icyo nkubona aho ushaka. Yeah! Nubwo wakoze ku isi bitari akazi twagutumye, ni iyihe nyungu wabikuyemo? Mva inyungu zanjye ushaka. Yeah. Kaba icyamamare. Ikintu wakoze kurusha ibindi kikakugirira akamaro ni ikihe? Narasambanaga. Ikindi ni iki? Icyo ntakoze ni iki se? Kuki wasambanye ukirengagiza ko hari ibibi bibamo ukaba wakwandura sida? Kandi uzi neza ko utararangiza imirimo twagutumye. Ntabibaho, ni ibihimbano. Ni ibihimbano nk'uko nawe uhimba ukajya kwiba. Yeah! Cicukaho. Yeah! Ntugashinje Rusoferi wawe ubujura. Ahubwo mbwira, bwa mbere usambanya wasambanyije nde? Ikigore cy'igicucu. Si ibyo twagutumye, twe hano ikuzimu ko tudasambana wabyaduye ute? Ubu muri ibicucu. Cyo kikaba cyawe gutukana cyangwa ngo wohereze bagukubite inyundo mu mutwe. Ngiye ko nasambana ubona ntari umugabo. Mva uri ikigabo ariko gisambana. Ko hakanye ngo sida ntayibaho, kandi umukobwa twabonye wasambanyije bwa nyuma asa n'uwari urwaye sida. Uzi ko kariya gakobwa karwaye sida? Wagisaza we cy'uruhara kitagira ubwanwa, bakumanure hari hasi bagukubita inyundo 5000, kuko mu byo twagutumye ku isi nta kintu na kimwe twagutumye wakoze. Nawe ukanuye amaso uri kureba iyi videwo, kora subscribe byihuse, ubundi ujye ureba videwo zacu, ubundi ujye muri comment utubwire ninde muntu tuzajya dukurikiza tuzana ikuzimu.